byakurikiraho mu gihe Ukraine yakwihagararaho bigakomeza Abarusiya ikabatsinda nyabyo ingabo zabo ikazishusho bikana cyane zikambuka umupaka zihongera iwabo mu Burusiya haba ku ruhande rw'abatangiza intambara n'abarwanda nabo buri gihe intambara ni igikorwa kirangirana niyo ingaruka buri ruhande rudashobora gufindura ako kanje zarizo n'ubwiherezo ryayo rishobora kuba kugwa miswi imishyikirano igakemura impaka cyangwa bayitangije nanone bakayihagarika ku bw'izindi nyongo zabo cyangwa se nanone hakabaho insinzi ya gisirikare ku ruhande rumwe rwabo rwatangije iyo ntambara cyangwa n'urwayishojweho ubwo ni uburyo muri rusange intambara iba yarangiramo ariko inkurikizi zo kuzigenzura biragoye cyane kuko hari n'abatangiza intambara bakaba ari nabo bayitsinda ariko inkurikizi akaba ari nabo zigeraho kurusha n'uruhande rwatsinzwe ibyo byose bigenda bigira ingero zihariye z'ibishushanya mu ntambara zashize mu mateka ubu rero uburyo intambara muri Ukraine nayo ikomeje gutinda ni nako hatangira kwega ku ngaruka izagira hagendewe ku ruhande insinzi yakwegamiraho n'umwaka wose ushize iyi ntambara irwanwa hagati y'Uburusiya na Ukraine kandi nta nakanunu k'iherezo ryayo kagaragara kugeza ubu mu buryo budashidikanywaho tutagiye no mu mibare nayo ntabwo ari yibura ariko ni ibihumbi magana by'abantu bamaze kwicirwa muri iyi ntambara hari imiryango myinshi yahaburiye abantu babo muri iyi ntambara muri Ukraine miliyoni nyinshi z'abaturage b'iki gihugu cya Ukraine bahungiye mu bindi bihugu ntibigeze batahuka n'ubwo ibice bari batuye byarangije gusubira mu maboko y'ingabo zabo kuko nta n'uwakwizera ko ubwo ngubwo ariko bizahora ni miliyari zihamagana z'amadolari y'abanyamerika zahwana n'agaciro k'ibikorwa remezo byose hamwe n'imitungo y'abantu ku giti cyabo bimaze gutikirira muri iyi ntambara imbere muri Ukraine yabaye kandi intambara ahubwo yanateye ihungabana rikomeye ry'ubukungu no mu bindi bihugu byinshi mu isi atari Ukraine n'Uburusiya bihuriyemo ako kanya mu ntambara gusa naho ku ruhande rw'Uburusiya nabwo bumaze kuhatakariza abasirikare benshi barenga ibihumbi ijana n'ibikoresho byinshi by'intambara bibarirwa za miliyoni nyinshi z'amadolari nabyo byahatikiriye ku ruhande rw'Uburusiya fakture y'intambara muri rusange nayo ni nini bidasanzwe ku Burusiya kongeraho n'ingaruka zihariye mu by'ubukungu zijyana n'ibihano by'umusubirizo Uburusiya bwashyiriweho kubera gutangiza iyo ntambara ntabwo ari byo gusa kuko no gutinda cyane ku iyi ntambara byagize indi ngaruka ikomeye ku Burusiya kuko isura y'ubuhangange bwayo nayo yaje micyasha gikomeye cyuko n'ibindi bihugu byatinyutse ibintu byinshi bitari gukora mbere yayo kuko byatinyaga igitsure byashyirwagaho n'Uburusiya muri ibyo harimo nko gutangira gusaba kwigira ku mugaragaro muri OTAN kandi mbere Uburusiya bwari bwararangije kubibemeza bwaragaragaje ko ibyo ngibyo bitazigera bigerwaho n'ibyo bihugu byarabyemeye byinshi rero byarabitinyutse kandi bibona neza ko mu gihe amahanga yashyira hamwe agafatanya mu kubitera inkunga nabyo ahubwo byakwipima ingufu n'Uburusiya nk'uko Ukraine yabigenje iyo ni isura yose y'ubuhangange bw'Uburusiya yahononekariye bisa naho ari intwaro kirimboze gusa bwasigara bukangisha ibindi bihugu naho bonde mu ntambara yeruye yirwanwa bikurikije amategeko y'ikoreshwa ry'izindi ntwaro zemewe mu ntambara Ukraine ngo isa niyagaragaje ko hari n'ibindi bihugu byinshi byahangana n'Uburusiya cyangwa ikindi gihugu cyari cyo cyose kigihangange mu gihe andi mahanga yabaha intwaro imbunda zikwiye ku mpande zose haba ku Burusiya na Ukraine bose batakaje bitari bike mu gihe cy'uyu mwaka umwe gusa ushize barwana mu mezi yabanjirije intambara Perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakomeje kuburira Abanyaburayi yitwaje amakuru y'ubutasi bw'igihugu cye abagaragariza ko Putin ashobora gutangiza intambara mu Burayi ibihugu byinshi by'abafatanyabikorwa ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bwinshi rwose ibyo ngibyo ntabwo bigeze babikozwa babonaga Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubutegetsi bwabo bakabya ibyo ngo byatumye badatangira kare kugeza intwaro kuri Ukraine no kuyishyigikira cyangwa kugaragaza uruhande rwabo mu gihe Uburusiya bwatangiza iyo ntambara ibyo ngo ni nabyo byatumye Putin nawe yishuka yibwira ko bose koko batinye kandi ntacyo bazakora n'intambara ubwayo nayitangiza ngo baracecetse abanyaburayi biratinda bituma n'intambara itangira nyuma noneho batangira nabo gufasha Ukraine byose birahinduka ariko nanone ngo babikora bakererewe ari nabyo byatumye intambara itinda cyangwa sinarwanwa kugeza n'ubu naho uko ibyo bihugu byose buri kimwe uko cyo gikomeza kwemera gufasha Ukraine iyo Burusiya ngo bubasha kumenya ko ariko bizagenda hakiri kare byashoboka ko utari gutangiza intambara mu gihe bwabikoreye ngo bushobora kuba bwari kuba busizeho niba uyitangize ibyumweru bya mbere intambara igitangizwa mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ushize byasaga naho ibya Ukraine byo byari byarangiye umunsi ku wundi ingabo z'Abarusiya zigaruriraga umujyi ku wundi zinyanyagira kugeza mu marembo y'umurwa mukuru Kiev nta no kurwana cyangwa kwihagararaho uko ariko kose ingabo za Ukraine icyo gihe zagaragazaga ko ari ugufumyamo gusa ako kanya bagahungaho ingabo z'Uburusiya zakandagiraga hose ni ikinyuranyo koko cy'ingufu cyagaragaraga kandi bikumvikana hafi kuri buri wese mu isi nuko benshi bumvaga bigomba kugenda mu Burusiya aho ahubwo byari nk'ibitwenge baniyega bikomeye cyane Ukraine n'umunyarwenya Zelensky wahindutse perezida wabo
bakibaza ko kungu ngo niba ari we wabasha kuyobora ingabo ngo zizahagarara imbere y'ubuhangange bw'abasirikare b'u Burusiya bashyirwa ku mwanya wa kabiri muri ubwo buhangange bwa gisirikare mwese mu byumweru bya mbere nyine uretse no mu Burusiya nta wumvaga ko ingabo ziyobowe n'uwahoze ari uwo munyarwenya w'umwuga kuri televiziyo Zelensky izo zari ingabo zahangana n'iziyobowe na Putin wari intasi y'umwuga kongeraho ubukungu na none ubunini bw'ibihugu bwabyo bitagiraho bihurira cyangwa se n'umubare w'abaturage nta ngingo n'imwe yarengeraga Ukraine muri iyo ntambara igitangira ntibyigeze binatekerezwaho ko mu gihe gito abanya Ukraine nabo bari kumva koko ibyo babwirwa na perezida wabo Zelensky bari bazi ko ari n'umunyarwenya nyine noneho ngo bihinduke ababwire bumve kandi bemere koko guhagarara hamwe begura intwaro byonyine bemere no kurwana n'abarusiya ku bindi bihugu by'abanyaburayi nabo babanje kubifata nk'imikino nyine no kutumva ko bakwirirwa abasesagura n'imitungo yabo turi ko ari ukwisesagura ngo barafasha Ukraine kurwanya Uburusiya kuko bumvaga ari ibintu bitanashoboka ahubwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi naho byagenze uko nguko abacikamo ibice bibiri bamwe bati nta bufasha amafaranga n'intwaro dukwiye kujugunya kuri Ukraine abandi bati inyungu zihariye ziri hehe kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko ntazo tubona turaba turwana n'iki nyamara buhoro buhoro ku banyamerika aho byarihuse barabyakira abanyapolitiki baho ko bagomba gutera inkunga Ukraine baragenda babyumvisha neza ibihugu bitandukanye mu Burayi bemera gufatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika maze barabanza bashyiraho umusubirizo w'ibihano byinshi ku Burusiya mu by'ubukungu ndetse n'ubuhahirane n'amahanga ako kanya Burusiya burahezwa mu bishoboka byose ku rwego mpuzamahanga abacuruzi b'Abarusiya ibyabo birafatirwa Uburusiya nabwo mu kwirwanda aho buhitamo kwerekeza byinshi mu bicuruzwa byabo na serivisi muri Aziya n'Ubushinwa byihariye no mu bindi bihugu muri Afrika ubuhahirane n'ibihugu by'Abarabu kimwe no muri Amerika y'Epfo abaraho abarusiya bibanda uko intambara yatinze Putin ndiye nsinzi ntahita yigeraho muri Ukraine nk'uko byakekwaga na bose byatanze umwanya uhagije wo kwisoganya ku bandi no kubona neza hari ko Burusiya bwanahagarikwa bukabuzwa kwigarurira Ukraine ako kanya nk'uko byari byagaragaye Perezida wa Ukraine nawe yerekanye urundi ruhande atarasanzwe azwiho yaretse gufatwa nk'uwo munyarwenya nk'uko byatangiye ararakara abaseriyo yahari ku kigero bitari bizwi ko yagezaho ariko ubwandwa burashokonkora yanga kongera kwambara costume z'abanyapolitiki ahinduka umuyobozi mukuru wa gisirikare asura kenshi abasirikare b'igihugu cye ku rugamba atangiza n'ubukangurambaga buhambaye mu magambo akarishya abanza koko kugumura n'abanya Ukraine abana n'abagore abakecuru n'abasaza baramwumva nabo bararakara koko begura imbunda amahanga mu Burayi batangira kubona ibya ya ntambara noneho byihagazeho atari ukuvuga ko abarusiya bikomeza kuborohera uko byari byatangiye abasore benshi n'inkumi bahoze mu mashuri n'ibindi bikorwa byabo bwite bya gisivile barabihagarika biremera ubwabo amatsinda y'abarwanyi abandi bajya mu gisirikare abo mu mijyi bavukiyemo bashegeshe bikomeye ingabo z'abarusiya mu bitero byinshi shoma zitari zigifite uko zivana imbere kuko benshi muri abo ngabo ku manywa babaga bari wabo mu ngo nijoro bakegura intwaro bakisuganya bakarara barwana nabo bwacya bakababura bose basubiye iwabo ari n'abasivile basanzwe byari gusaba hari abarusiya kurimbura abaturage bose muri iyo mijyi kandi amaso y'ibyogajuru na za drone n'indege byose mu kirere byari bitunze kubibera mu ntambara n'amashusho amwe y'iyo mirwano akagaragazwa hose nka filme z'intambara Uburusiya bwatangiye gushinjwa n'ibyaha by'intambara no kwica abasivile intambara muri iyo mijyi namenyeshe cyane ko Ukraine ari igihugu cy'imijyi myinshi yagoye cyane abarusiya uko amezi yagiye yicoma amahanga kusanya mbunda byinshi zigendanwa zisenya n'ibifaru kimwe n'izihanura indege zinyanyagizwa hose muri Ukraine ibyo byahinduye byinshi ibifaru by'abarusiya byari byatangiye byitegembya hose byasengwaga ku kayo w'umusubirizo n'indege zabo zitakidegembya mu kirere uko byatangiye byasabye abasirikare b'abarusiya gusubira inyuma cyane basubira kwisuganiriza mu bice by'uburasirazuba muri uko gusubira inyuma kongera gutera intambwe bagana imbere byaranze kuko inyuma yabo amahanga nanone yakusanije buri ntwaro y'Ukraine isaba baraziboherereza ahubwo abanya Ukraine bakurikira abarusiya no muri ibyo bice by'uburasirazuba bagenda babambura bimwe na bimwe mu bice bihabarizwa haciwe mirongo isa n'itarengwa bamwe bahamahino abandi hakurya buri metero bamwe bagerageza kurenga basatira abandi bimera nko kwiyahura intambara nuko yakwamiye hamwe mu gihe kinini mu gihe ari uko biteye rero kuko bisa naho harangije kubaha icyafatwa nko kuringaniza ingufu ku rugamba kuko intwaro zose abarusiya badukana Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abafatanyabikorwa babo nabo bihutira kuzishaka bakaziha abanya Ukraine ku bwinshi bagahangana ubu hari ibibazo byinshi byibazwa ngo none byagenda bite byacura iki noneho mu gihe insinzi yakwegukanwa n'abanya Ukraine Uburusiya bugatsindwa erega binarebewe naho ibintu bigeze ubu ngubu habitandukanye cyane n'uko intambara yatangiye nta n'uwabona uko ashidikanya avuga ko bitanashoboka ahubwo nabyo ako kanya nyuma y'intambara Ukraine yabimaze gutsinda hakurikiraho ikibazo cyo kongera kubaka icyo gihugu
ni fakture ndende inaremereye cyane rwose kandi yanaremerera cyane igice cyose cy'uburayi bw'uburasirazuba Ukraine barizwamo ntabwo ariyo yonyine ikindi ni uko ibihugu byo mu burengerazuba ndetse n'isi yose muri rusange bihutiye gushaka andi masoko bavanamo gaze na petrole bitandukanye n'ibyavaga mu Burusiya nabo bahise bavana amaso ku bindi bibazo biremereye byari bihangayikishije cyane ku bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere intambara irangiye ari Ukraine yatsinze icyo ngicyo nacyo hibazwa uko byazagenda noneho mu kugikemura ikindi kibazwa cyane na none mu gihe Burusiya bwatsindwa muri iyi ntambara muri Ukraine ni ikijyanye n'ingaruka zakurikiraho mu karere iki gihugu cy'u Burusiya kibarizwamo imibandire n'ibindi bihugu bihabarizwa yazabiyehe naho se ubuhahirane noneho ntibwashingirwa no ku ruhande buri gihugu cyemeye kubarizwaho mu ntambara na Ukraine ibyo nabyo hibazwa uko byazarangira kuri benshi nabyo byabipfunda ahubwo ribumba cyitutumba ry'izindi ntambara ngari zahazaza ahubwo se bwo bibaye ko Ukraine ibasha kwirukana ku butaka bwayo bwo usingabo z'Uburusiya bwo byaba birangiriye aho ngaho intambara yabihagaze hari cyabuza se ubundi Uburusiya kwisuganya bukongera kuyitangiza no mu yandi mezi runaka n'ubundi yakurikiraho igatangira bundi bushya n'ibibazo byinshi cyakorana none ingabo z'Uburusiya mu gucika intege ndetse no gutsindwa bifatika muri Ukraine ibyo nabyo byagira izindi ngaruka kugeza muri Syria aho ubutegetsi burinzwe n'Uburusiya ni mu gihe iyi ntambara yanatumye kandi Uburayi nabwo muri rusange bwongera kugendera cyane mu kwaha kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe nanone Ubushinwa nabwo bwagiye kure mu kwagura cyane amarembo yabwo no gutangiza imikoranire n'ibihugu byinshi bikikije inyanja ya Pasifika ibice bya Amerika y'Epfo Afrika Aziya n'ibihugu by'Abarabu ibyo byose ni ibintu byakurikiranye n'iyi ntambara muri Ukraine ku buryo uko yarangira kose kwibwira ko ingaruka zayo zanarangira na wenda no gutsindwa ku Burusiya nabyo byaba ari ukwibeshya gukomeye n'ingaruka ngo zishobora kujyana n'izindi mpinduka nyinshi bikamera nk'ibyakurikiye intambara muri Iraq yatumye hanaduka ubundi bwoko bw'iterabwoba mpuzamahanga noneho rikomeye imitwe nka Islamic State ikadukiraho ngaho igakomera igakorera mu ngata Al-Qaeda ibikorwa byayo bikaba mpuzamahanga kugeza no ku mugabane wa Afrika bivuye mu burasirazuba bwo hagati mu bundi buryo bufatikana none hari uburyo isura yo gutsinda Uburusiya muri Ukraine nanone igaragazwa ariko ntinavugweho rumwe no mu bihugu bwabyo bifasha Ukraine muri iyi ntambara bamwe basanga n'ingabo z'Uburusiya zatsindwa muri Ukraine hari ibice koko barekera Uburusiya kuko n'ubundi abavuga ikirusiya bihuza cyane n'Uburusiya n'ubundi benshi badakozwa na gato kubarizwa kuri Ukraine kandi ibyo babibaye igihe kinini mu ntambara zidashira abo bagasanga icyaba cyiza hari ukureka koko ibyo bice bikaba byaguma ku Burusiya niyo bwatsindwa muri iyi ntambara kugira ngo hirindwe izindi ntambara zitatinda n'ubundi kwaduka niyo Uburusiya bwaba butsinzwe muri iyi ngiyi ibyo ni ibice bimwe na bimwe byo muri Donbas n'intara ya Crimea nyamara abahezi nguni ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Ukraine abo basanga nta kundi byagenda byose bigomba guca mu ntambara Uburusiya bugatsindwa n'ibyo bice byose bakabyamburwa bigasubizwa Ukraine hakitawe na gato ku byo Uburusiya buvuga cyangwa se n'intambara zabivamo izo nazo ngo zarwanwa nk'uko niyi ngiyi irwanwa nyamara ku rundi ruhande abandi bavuga ko Uburusiya ahubwo harebwa uburyo bwarekerwa ibyo bice bikaba byanashingirwaho ahubwo mu bwumvikane bwatuma n'intambara ihagarara ubu ngubu kuko nimwe mu mpamvu zikomeye koko zateje iyi ntambara hatabaye kwigeza nkana cyangwa se kugira ibindi bihuzwa wenda n'umuryango wo gutabara na OTAN nuko ubutegetsi bwa Ukraine nabwo butegeze bubana neza n'ibyo bice bituwe cyane n'abavuga ikirusiya batareka no kwivugira ko ari abarusiya ahubwo byeruye hanyuma kandi n'umurongo w'ibirometero bigera mu 2000 byose wasigara n'ubundi ari umupaka hagati y'ibihugu byombi kuko icyo ngicyo nta wenda kukivanaho bikaba nabyo bidashobora kwizerwa rero ko ubwo ngo bw'ingabo za Ukraine niyo zabasha kwirukana izo Burusiya koko ubw'insinzi yabigezweho burundu n'intambara irangiye n'ingaruka nyinshi cyane zarondorwa nabwo mu kuba Ukraine yabasha gutsinda Burusiya muri iyi ntambara ntabwo ari zavugwa ngo zizarangizwe izindi nazo ni zitazwi zana kwigaragaza nyuma cyane yabyo gusa nanone ikindi kitabura gutekerezwaho mu gihe Burusiya bwatsindwa intambara bwitangirije ubwabwo muri Ukraine iyo ni ishusho mbi cyane yahindura na byinshi cyane mu buryo rubanda bafata ubutegetsi bwa Vladimir Putin ibyo byagerwaho Uburusiya bukajya gutsindwa nyuma y'uko haba hamaze no kwicirwa umubare munini cyane w'ingabo z'Abarusiya muri Ukraine ku buryo byagorana cyane kubona ibisobanuro ubutegetsi bwa Putin n'uwandiho bwabitangaho ngo Abarusiya batuze byajya kugerwaho kandi Uburusiya bugatsindwa hari benshi mu banyapolitiki n'abayobozi bakuru ba gisirikare mu Burusiya barangije kwitandukaniriza kure cyane n'ubutegetsi bwa Putin bwahindurwa nyirabayazana akwaduka benshi bemeza ko intambara arinda Putin ubwe wayishatse kandi ko bakomeje kumubuza ariko akanga kumva n'ibyo byatangira kugarukwaho hakaba abandi babona byanavamo ahubwo iherezo ry'ubutegetsi bwa Putin ubwabwo hakaba hakurikiraho ku rundi ruhande ubutegetsi bushobora guhindura byose mu mibanire n'amahanga bugafasha hasi iby'intambara Uburusiya noneho bukarushaho guhahirana n'amahanga mu mahoro
cyangwa se ahubwo nanone Putin akaba yasimburwa n'undi wa marera ndakomeye kumusumbya mu ihangana n'Abanyamerika na OTAN bigashyirwa hejuru bitegura n'izindi ntambara zinakomeye ahubwo kurushirwa ubu ngubu muri Ukraine zaba zigiye gukurikiraho. Nta kujya muri byinshi harebwe uko Abanyamerika n'abafatanyabikorwa babo bose mu Burayi kongeraho n'umuryango wa OTAN muri rusange isi yose yitwa ko ari iy'uburengerazuba uko bakusanije ibishoboka byose mu ntwaro kimwe n'amafaranga byose bigashorwa muri iyi ntambara kugira ngo Uburusiya butsendwe bitagenze uko bukaramuka butsinze intambara muri Ukraine. Rero ibyo ngibyo ntabwo byagwambaho imiryango irimo OTAN n'ubumwe bw'Uburayi kuko nabo nyuma yabyo batangira kwitana ba mwana bikagira ingaruka no ku bindi byemezo byose byakurikiraho kuko buri gihugu cyajya kivuga ibyacyo ibindi bikabitera utwatsi byagera nko mu kwishyira hamwe hagira ibyamaganwa ibindi bihugu bikihutira kwibutsa ibihano byose bashyiriyeho Uburusiya ariko bukanga bugatsinda intambara bakwibukiranya byinshi birimo n'intwaro zose bakusanirije hamwe n'ibyo buri gihugu kwacyo cyashoyemo ntambara bamwe ntibabure noneho guhindukirana abandi bababwira ko aribo babibashoyemo ko atari ibintu bo bashoboraga kugeza ku kigero ubu ngubu bimaze kugezwaho byaba ibibazo mu Banyaburayi n'uburengerazuba bw'isi muri rusange. Gutsindira intambara ku Burusiya byagira ingaruka zikomeye cyane kuri iyi miryango yombi ku buryo banarebye n'abahubwo yasenyuka cyangwa se ikaguma aho ari nk'abaringa nta bundi bushobozi namba basigaranye bwo gufata ibyemezo byahurirwaho na bose cyane cyane biramutse bigeze ku ntambara ndetse no gushyigikira uruhande runaka nko mu bushyamirane bwa kongera kwaduka mu bihugu. Ijwi rimwe ryumvikanyweho ku mwanzuro runaka muri OTAN no mu bumwe bw'Uburayi iryo ryazongera kugerwaho haciye igihe kinini. Kwa bugutsinda intambara ku Burusiya kwashegesha cyane imiryango ibiri wavuga ko ari nayo y'ubuhangange bukomeye mu gice cy'ibihugu by'uburengerazuba bw'isi cyose. Intsinzi muri Ukraine yaho Burusiya ubuhangange budasanzwe mu bya gisirikare busomba kure cyane ubwo bwagaragaranaga amagingo ya kuko byanakongerera Uburusiya ijambo no kuvuga rikijyana nta makaraza nta birantege yariyo yose byakongerera Uburusiya ubuso bugari cyane bw'ikirere bwagenzura bwonyere mu gice kinini cyane cy'umugabane w'Uburayi. Ni ibindi bilometero birenga igihumbi uvuye mu kirere ubu ngubu kigenzurwa n'Uburusiya n'Uburusiya icyo gihe bwagenzura ikirere cy'Uburayi kugera hafi mu marembo y'imijyi n'imirwa mikuru itandukanye y'ibindi bihugu nka Berlin mu Budage, Paris y'Abafaransa na Londres y'Abongereza. Aho hose Ubudage bwaba bwenda kuhageza ubugenzuzi bwabwo mu kirere mu gihe bwakwegukana intsinzi muri iyi ntambara bukagenzura Ukraine yose ijana ku ijana. Si n'ibyo gusa kuko mu gihe Uburusiya bwaba bugenzura Ukraine yose ari nabwo bwaba icyarimwe bugenzura inyanja ya Azov naho inyanja nto yirabura yo yaba yarangije guhinduka ako kanya ikiyaga kigari rwagati mu Burusiya ntawakongeraho ngaho gukoma no Burusiya bwahita bunagenzura icyarimwe amayira yose ahabarizwa ku mato y'ubucuruzi mpuzamahanga. Uburusiya bumaze gutsinda bukagenzura neza Ukraine yose bwahita buhugira noneho neza ku kindi gice kimaranirwa cya buhuhangage mpuzamahanga budasubirwaho igice cya Arctic n'amayira yose anyuzwamo ibicuruzwa ku nyanja nto yitwa iya ruguru. Ibyo byose biri mu mishinga Uburusiya burambanye kuva mu 2007 ariko byaje gukomwa mu nkokora n'intambara bwatangije muri Ukraine. Ni Ukraine yakomeje kububera kidobya ku mishinga migari bwatangije kuko ibihugu byombi byatangiye kwitwara mu buryo buhabanye. Ibyo Uburusiya bwasabaga Ukraine byose gufatanya nayo ubutegetsi bwa Ukraine bwarangije guhengamira cyane ku ruhande rw'Abanyamerika na OTAN bukabitera ishoti nabyo. Uburusiya ni igihugu cyakungukira byinshi cyane mu gutsinda intambara muri Ukraine byinshi byanavamo ubundi buhangange bwihariye. Uburusiya ubu ngubu ni igihugu nacyo gifite ikibazo gikomeye cyane kijyana n'abaturage babwo. Ni ikibazo kinabangamiye cyane inzozi zabwo haba mu by'ubukungu yewe n'igisirikare ubwacyo. N'abaturage bashaje ku ijanisha rinini kandi bagabanuka. Nyamara mu gihe Ukraine na Belarus byose byaba bimaze kubarizwa hamwe ku Burusiya, Belarus yo ku bushake bwayo yakomeje no gusa n'ibyesabira ngo iyoborerwe hamwe n'u Burusiya. Iyo bisa naho bitanasaba intambara rero, ibyo byombi rero bigenzuwe n'u Burusiya bwakunguka ubundi buso bw'ibirometero kare ako kanya bigera mu 180,000 byose n'abaturage basaga miliyoni 52 bwaba buhindutse hafi ubwami bw'abami na none Uburusiya buhagurukije muri icyo gice cyangwa se na leta zishyize hamwe ku butaka bugari byaganisha mu kongera gutekereza ku bumwe bw'abasoviyeti Abarusiya baheruka gushinga bukaza gusenyuka. Bwaba Uburusiya ako kanya bubarizwamo abaturage miliyoni 200 noneho bagashyigikira ingamba z'ubukungu n'ubugenzuzi mu bindi bice bigari cyane byese kimwe no gukuza igisirikare cyabwo mu bundi buryo bwihagazeho cyane kurushaho. Kugeza kakanya ijana na 17 ku rutonde rw'amoko 120 y'amabuye y'agaciro n'ubutunzi karemano bikenerwa mu mirimo itandukanye y'inganda ku isi byose biboneka n'ubundi muri Ukraine.
ni Ukraine ifite bimwe mu birombe bigari cyane mu isi bya titanium na fer kimwe n'ibindi birombe byinshi bya lithium itarakorwaho na rimwe ngo itunganywe kimwe n'amakara karemano cyangwa charbon ku bwinshi byonyine mu kwezi kwa karindwi k'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri ibice byose bya Ukraine byagenzurwaga icyo gihe n'Uburusiya byarimo ibirombe n'imitungo karemano ibarirwa triliyoni cumi n'ebyiri zose na miliyoni magana ane z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo byatanga ishusho ku bukungu n'imitungo Abarusiya bakwinjiza mu isanduku yabo n'ubukungu bwabo mu gihe batsinda Ukraine bakayigenzura yose ijana ku ijana. Uburusiya bugenzuye Ukraine bisa naho ari ikigega noneho cyise bwaba bugenzura mu bijyanye n'umusaruro w'ubuhinzi. Ntabwo mwasibye kumva ko ijanisha rinini ry'ibinyampeke n'ibibikomokaho ariyo bifite isoko. Wakongeraho rero n'ibyo Uburusiya busanganywe nabwo kuko atari bike. Nta kabuza noneho nibwo bwaba bugenzura igice kinini cyane cy'isoko ryose ry'umusaruro wese mu buhinzi n'ibiribwa. Uburusiya butsinze Ukraine muri iyi ntambara barwana bigakunda koko bwabivanamo ubuhangange bwa kanga abanyaburayi bose na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uburayi bwaho bwo busa n'ubwaba bugatoye bidasanzwe hati ni mu bihugu bitumvikana n'Uburusiya. N'ubusanzwe n'ubu ntabwo byoroheye abanyaburayi na gato kwikura kuri gaze na petrole by'Uburusiya ngo babishakire ahandi. Ubwo nta nubwo byaba bikiri ibyo bijyana n'ingufu gusa kuko ari n'Uburusiya ako kanya bwagenzura igice kinini cy'ibiribwa byose bakenera ndetse n'amabuye y'agaciro kongeraho ibindi byinshi by'ibanze bikenerwa mu mirimo y'inganda. Nta kigero na kimwe cyo gutakaza cyangwa se guhomba Uburusiya bwagira n'iyi ntambara bayirwana imyaka mirongo ine yose muri Ukraine mu gihe bwaba bwizeye kuyitsinda. Ni ikintu Uburusiya bwavanamo inyungu n'ubuhangange budasanzwe kugenzura Ukraine. Ibyo gutakaza ntabwo bushobora kubirebaho igihe cyose byafata. Byaha Uburusiya nanone imbaraga zatumye ibihugu byinshi mu Burayi bigana mu mikoranire nabwo ibindi mu kwaha kwabwo byihuse kuko byinshi muri ibyo bihugu bakenera ari Uburusiya baba babitegerejeho kugeza no ku mutekano ubwabo no kubafasha kurinda ikirere cy'ibihugu byabo. Ibyo kongera kubashyiriraho ibihano byo byaba bisa n'ibitagishoboka. Uburusiya bwaba bugenzura ubutaka bunini cyane n'igice kinini cyane cy'ikirere cy'Uburayi kongera amayira magari ku nyanja amayira y'ingenzi cyane mu bucuruzi mpuzamahanga. Ibyo bihugu bindi bisigaye mu Burayi byakwibwiriza ko kandi ibihano bashyizeho bakabivanaho ahubwo bagatangira gushyikirana n'Uburusiya babuhendahenda ngo basohokure ubucuruzi n'ubuhahirane. Icyo gihe Uburusiya nabwo benshi bwabagora cyane bukabatumbagiriza n'ibiciro abandi bukanga ahubwo gucuruza nabo burundu aho bagahura n'akaga kadasanzwe mu Burayi. Ako ni akaga ibihugu byinshi mu Burayi ubu bisa n'ibyarangije gusobanukirwa nako ni nayo mpamvu nabo birya bakimara. Ukraine nayo ikabasaba ibyikeneye byose hafi kubi bategeka nabo bakabitanga babyigana kugeza no ku ntwara ahubwo zihambaye bari baravuze kandi barahira ko batazigera babaha na rimwe. Ariko Ukraine ubu birapfa gutera hejuru gusa bagahita bihutira kubibashyikiriza. Ni intambara abandi banyaburayi muri rusange basigaye bakwembera bagatanga ibyo bafite byose ariko Uburusiya ntibubashe kwigarurira Ukraine ku bube bwayigenzura yose ijana ku ijana. Ni intambara yatangiye benshi muri aba banyaburayi batarabisobanukirwa bihagije ariko aho bigeze noneho byashoboka ko Ukraine iramutse inigize nabi iti mureke gukomeza kuturundaho intwaro twenyine muzane namwe abasirikare badufashe kurwana. Ahari nabyo birasa n'ibyakorwa. Ni intambara ngo Uburayi buze neza ko abanya Ukraine barwana hafi mu nyungu za bose nubwo ari bwo kwikubitira bafite inyungu nkeshi zo kurinda igihugu cyabo kugira ngo cyekumirwa burundu n'Uburusiya bwahita bugihindura imwe mbo ntara zabwo cyangwa hagakomeza kwitwa n'ubundi ko ari muri Ukraine ariko hagenzurwa burundu n'Uburusiya mu buryo nabwo butatandukana cyane no mu zindi ntara zabwo. Gutsinda intambara ku Burusiya bwanayitangije muri Ukraine ni ikintu kandi cyagira ingaruka nyinshi cyane rwose ku ruhande rw'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ariko byihariye mu Burayi byahindura byinshi no mu mitegekere y'ibihugu byaho. Ni amakarita menshi yakongera gucangwa bundi bushya mu mukino mushya. Amashyaka menshi yagera ku butegetsi muri ibyo bihugu bitari bike mu Burayi yahinduka ahubwo ay'imikoranire yihariye n'Uburusiya mu gihe ubu ngubu ahubwo ayo ngayo ahindurwe bicibwa n'abanyapolitiki bakira amafaranga ava mu Burusiya bikababera impamvu yo gutsindwa no kwigizwayo mu matora ahubwo bamwe bakaba babigerezwa no mu nkiko. Ibyo byose byahita bihinduka henshi ahubwo gushyigikirwa n'Abarusiya no guterwa inkunga nabo bikaba byageze abatari bake ku butegetsi bakanabishimirwa ahubwo n'abandi babakomera amashyi. Ni byinshi byahita bikurikirana n'insinzi y'Uburusiya mu ntambara bukigarurira Ukraine yose ijana ku ijana cyangwa se atari no kuyigarurira ahubwo kuyigenzura ku buryo itegekwa muri politiki zimwe n'Uburusiya. Ni igice cyose ako kanya cy'uburasirazuba bw'Uburayi cyahita kijya mu kwaha k'Uburusiya byose ariko icyo gihe bikubirwa mu nteruro zitari nyinshi byasobanura kwiyongera k'ubuhangage bw'Uburusiya hafi muri byose
kuva ku bukungu igisirikare n'ubugenzuzi kuri byinshi na henshi kure cyane y'imipaka yabwo.